Si ni ngombwa kwicara hanze, wareka tukiyicarira mu nzu? Oya, reka twigumire aha ngaha, niho heza. Eh, Hari akayaga. Ntabwo izuba rishobora gutuma ucuyuka. Oya, hari akayaga, ntabwo uri kubyumva. Eh, nta kibazo. Yego, kuri kubungana aka gapapuro. Urebye hari ubutumwa nari nzanye. Ubutumwa? Hari ubutumwa nari nzanye. Ese koko mbwo rukumva koko ndi kunuka nyumva? Hmm? Ya zi ya zi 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 ya zi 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 ya zi ya zi ya zi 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 ya ya zi ya zi zi. Ngaho rero munsi kino n'ababo ko bavuze ngo barabyohereza kuri online, aba ndi kubireba simbibone. Ubu koko. Ngaho rero ehe. Ehe. Alo! Yego mwa! None baba bakoherereje ntuze y'ishimisi. Nayitegereje nayibuze. Nimba hari iyivanze n'iza MTN simbizi. Nuko ewe data we, inama yabaye ejo. Nari ngitegereje. Bavuze iki? Ariko dufite ikibazo cy'imitiba mike. Nyine abavumvu bo mu majepfo bari kuturusha ubwinshi, bakatuganza umusaruro ku isoko. Kandi ndaza nkureba, ariko ubinsobanuriye neza. Ubinyandikiye no ku gapapuro ibyo bavuze. Sawa. Yewe data we. Ntunyumvira? Ntabwo we. Ubu se ubu nkoze iki? Simbukira ku muhanda ndebe. Yego. Makuru ki? Mumeze mute? Yego, turakomera. Kristu Yezu akuzwe. Akozwe iteka ryose. Amakuru. Ni meza. Yego. Oh. Yewe. Mukomere. Mukomeze. Muri bande? Ni karibu rero. Mwakwicara. Uricara gusa hari niho heza, nshaka kwicara ako ntacyo. Reka nicara, niho heza. Yego. Amakuru ki? Ni meza, mumeze mute? Turaho. Ko tutabamenye? Turi bashyashya ino. Muri bashashi ino. Yego. Ese ni Ariko ni keza. Ni impamo. Oh. Mbega. Yewe, mbega izosi. Oh. Yewe, ubu na nyoko si cyiza. Biragaragara. Ko ukomoka ahantu hafatika. Yewe, kuri kumwe n'aka gapapuro. Urebye. Mbega agatsatsi. Si ni ngombwa kwicara hanze, wareka tukiyicarira mu nzu? Oya, reka twigumire aha ngaha, niho heza. Eh, Hari akayaga. ntabwo izuba rishobora gutuma ucuyuka. Oya, hari akayaga, ntabwo uri kubyumva. Eh, nta kibazo. Yego, kuri kumwe n'aka gapapuro. Urebye hari ubutumwa nari nzanye. Ubutumwa? Hari ubutumwa nari nzanye. Bugenda gute? Nari mbuzaniye umuhungu wanjye. Manudi se? Yego. Eh. Babumaye nyine ngo mbuzane aha ngaha. Se papa wa Manudi? Eh, ninjye se w'inyiranyana y'imbwa. Ubwo ngubwo bibaye bishoboka nyine nabubasigira mukaza kuza kuba mwabona. Ubutumwa ki? Ni ibaruwa bampaye ngo muzanire. Ko mama wajyana igisharabiya. Ndarucuritse se? Wabicuritse, gira gutya. Nsomera numve biri kuvuga iki? Ibaruwa iri kugira iri kuvuga ngo kuri chéri wanjye Manudi. Umukunzi nkunda cyane, mbanje kugusuhuza. Umukunzi wande? Wa nyine ni chéri wa Manudi wabiyimpaye ngo nyimuhe. Yego. Ngo nizere ko umeze neza, nanjye ndaho. Ubwo nyine ameze neza. Hari ikintu nshaka kukubwira. Mu minsi ishize twari dufite umurima twahinze dutera urubuto, none urwo rubuto rwatangiye kumera kandi umurima ntura. Hari aho biharitse se? Eh? Yego. Reka nkomereze aha ngaha. Imbuto ni inyanya n'intoryi. Ni urubuto nyine, urubuto. Ubwo ni voka. Urwo rubuto ntirukeneye kubagarwa. Kudagarwa. Kubagarwa. Yego. Ubwo none ndashaka ko twongera tukarubagara, ndagukumbuye. Urankumbuye. Aramukunda. Ayo ni iby'ibi, yego, ni iby'ibiwe. Ariko be nagiraga ngo nkubwire ko mu minsi mike tuzaba dufite ka Manudi gato. Kuko urwo Kaki? rubuto twateye rwavuyemo urundi rubuto, ariko ka Manudi. Ariko ndifuza ko kazaza gasa nawe, gafite utuguru nk'utwo twawe n'agatwe nk'ako kawe n'agahara nk'ako kawe. Ariko be ndifuza ko ntikazaze gafite amajigo nk'ayo ya so. Amajigo? Nk'ayo ya so. Isende. Wowe na buriya buguru nk'ubwa so. Uri gusoma wa mukobwa we. Ibyo byanditswemo. Sinkunda pe. Ngo amajigo nkaga. Papa wawe anuka icyuya pe, kibi kandi. Indi nukaga icyuya. Ahubwo be ninzaza nzanye nkamusanga aho ngaho kuko simba mpamushaka. Bye rero, ndumva isesemi inyishe, ahubwo wanshakira akantu ko kuzaza nciramo uko byanditse. Hari ibintu ntari kumva. Ngo ese ugiraga amajigo akanuka. Ninde se? Ni wowe se. Jewe? Yego. Njya ngo uyihawe nandi iyo baruwa. Ni chéri we. Chéri we ninde? Ni umuchéri we nyine, ni umukobwa bakundana. Ese koko yemgo ukumva koko ndi kunuka. Nyumva. Kumaraga huyo mfite. Oya. Ese ukumbana n'amajigo. Ubwo nyine niko yabibonye. Si ko se amaso y'abantu areba bitandukanye. Buriya nabona ufite amajigo ukabunuka. Wowe si muhuriye? Ni umushuti wanjye nyine, nasize hano hirya. Umushuti wawe. Niba wiyakirira. Ariko buriya no si none urugero ubu koko Alice! Se kumbona nawe uri hano. Alice! Inde? Alice ari. Alice wahe? Alice wahe? Hari umukobwa wari hano witwa Alisa. Ubona nari kumubona n'inshuti yanjye. Ntawe uriyo. Kandi yari yaraje aha ngaha. Ntawe ntawe. Yemko. Kubwa uri gushaka iki? Sisi numvise uri kumwe n'umuntu aho ngaho. Inde? Wowe. Waje. Alisa. Wino, ndaje, buretse nawe. Waje. Ese wagiye no mu nzu se? Ngwino ngo muvugane hasi, ubuvugiye iki? Irasutiye si kwitaye hano ku ntebe. Ese ibi byakuzanye hano wabimubwiye? Nabimubwiye nyine, gutegereza. Ese uri mu biki mu nzu? Ni ibintu. Kandi si ntumubonye? Ntumubonera? Ni uwiki? Ni uwiki? Ese ko Ni uwo wari wantumye. Ni uwo wari wambaye ka gapapuro nagusomeye. N'uyu? Wagasoma. Njye mfite amajigo. Mfite amajigo. Mfite amajigo. Amajigo. We ni kunuka. Nitegereze urukundo ni kunuka. Ese sari kuki wagasoma? Yambwiye ngo ngiye nkamusomere ntazi gusoma nawe. Nguhe n'agasopo. Sinzongere ujye no ku mwana. Wakinyugunyugu. Cyo kinyogote. Urabihe wanditse muri uzi byari byo. Sundi hari ibyo nabeshye. Njya kukurega. Ntabyo nabeshye, ibintu byose navuze ni. Nganyereka ku majigo. Aya se ntabwo aramba. Mfite amajigo. Kugira umenye wonde. None se kunyinjira. Ninde. Uwohe? Wa sheri? Sheri ni ibiki? Gandebe! Buretse, ikizi. Turumbuka hasi nta mwandayo. Wakigoryi we, uzahita uteta abantu babiri. Avuge ngo mfite na telefone. Uzi ibintu yanditse mu ibaruwa. None se wari gusoma ibaruwa mu nzu? Arankubanya njyana mu nzu ngo ninze kumwereka. Wowe uri kumfata gutya. Wari ugiye kumwereka iki? Wari ugiye kunyereka iki? Si wese wari ubimbwe. Ubonye mukuru yarati hoho. Kuko n'umutima wari umvuyemo. None se ugiye utevera? Ibi ni ibiki? Some? Ninde wabyanditse se? Soma nyine urabibona. Surumva uyu nguyu twazanye ari we wakwanditse. Kuri sheri wanjye Manudi. None se wa mukobwa we urinda ujyandikira ngo sheri uyu nguyu niki cyanyite? Nyine ntabwo ari njye wakwandikiye. Wewe soma umenye ibiri mu ibaruwa. Ubone kumbaza. Ngo byabyaye iki? Ngo byabyaye iki? Ntabwo uzi gusoma. Ariko ubundi ubugoryi abakobwa b'iki gihe muri kubukura he? Njyewe urumva naterinda ari amasaha weho. Urumva ibyo bintu bishoboka wowe? Ubu rero utangiye kunyihakana. Njye se ndakwihakanye ko ntihakanye iyo nda. Wowe ntabwo mwihakanye. Ntihakanye iyo nda. Inda y'aya masaha urumva ibaho wewe. Ndasigira amasaha. Funga umunwa. So wanditse ibaruwa ubundi kwitaje dore nkwibarize sibyo? Uyu mukobwa nibyo koko wenda byarabaye saa sita top iyo ndara hano yize indigira amasaha utera indasanga yase sheri wagicucu wese ntabwo ese ako kanya mbaye igicucu aka kanya uri kumva nta kintu umaze mu buzima bwawe. Bakubwiye ko inda bayitera sangahe nijoro ifata sangahe nijoro nijoro nyine sangahe amasaha y'ijoro nyine ntabwo uzi amasaha y'ijoro se yabare nawe ubara amasaha y'ijoro urambaza se ese ubundi wari muganga wakubwiye ko utwite? Nagiye kwa muganga se nkisuzuma. Ese nawe yakubwiye ko afite iseseme ahubwo mushakira icyo guciramo? Yaguciriye hose. None mu mwaka yambaye abakobwa bitangiye munsi. Cyane rwose ni wa mbere waba urize ngo nawateye inda rero nakubwira iki? Wamufashije mukarira. Ko wenda impuhwe zakwiyongera umufashe muri. Ninjye se wamuteye inda. Urarira se urarira ngo Icya mbere cy'umukobwa araje arakubwira ngo ni isugi, urumva uragiye usanga ni kaburimbo, usanze ni muri kaburimbo, ubwo busugi se ari niwe mwaryamanye. Garuka hano, icara aho ngaho. Icara aho ngaho. Urimo urabaza ngo niwe mwaryamanye, njye nawe turyamanye. Nose ubwo uragira ngo nanjye untere inda nk'uko yimuteye unyihakanye? Aya masaha so wenda yafata ntayo ngwino. Akunda agendera ku masaha, ntabwo yamaze Biragukoraho nyamara. Ibiki? Biragukoraho, inda ntabwo igira amasaha. Reka reka mpamvu utari bunkoreho, sibyo? Reka mbanze ndikubwire se, uyu mukobwa tujya gukundana mbere na mbere nabanje navuga nti ndashaka fotokopi y'indangamuntu yamenye kugize gute. Hanyuma mujya kuryamana ko utabibajije. None se kuki nyine wakabije? Hasi ibintu by'imbuto zeze, none se imbuto zeze ugira ngo bavuga ni izi? Aratwite. Aratwite, usanga hari undi mugabo twaryamanye, none umva ibintu utangiye. Byarangiye, sibyo? Nutwite, sibyo? Byarangiye. Niba utwite rero, sibyo, ahangaha no kuvuga ngo sibyo, uhaye ukaze mu rugo uzubana nabyo, none ko atazagukubita ipaka ikavamo, cyangwa se n'ubundi wanyu muri abakire. N'ubundi wanyu se ko muri abakire, ubundi se wabyaye iwanyu ni muri abakire. Nose ko ari abakire, uyu mwana azamwifasha. Ni mukuru wawe wowe ko ntari nkuzi, cyangwa ni wowe mukuru? Ibyo wikomeza kubibaza, umwana azirera, si wowe papa we. We mwana. Nose uri kuvuga ko nta mwana afite? Nanjye ndacyari umwana. Muri iyi nda harimo umwana. Nanjye ndacyari umwana, ndarerwa hano kwa Viye. Ugomba kuzana n'undi rero mukarirana. Abo ngubo muri iyi minsi cyakoza kimanza. Ese uyu nguyu mutanu kimwe gupanga n'ibiki? Uyu nguyu. Ko yarize? Uyu se? Marambeshyira ngo ndamuteye. Ariko ndakubeshyira, ngende umuriro wo kwifata nkayoberwa umuntu waneye. Rata Viye, saa sita no no do. No no. Ntabwo yagutewe imbeshere. Ariko se buri wese arumwakana wowe waraturyama. Nimba ntari mpari umwabanje ndamuzi. Ubu iyi nzu bayirariye. Uramuzi kadatera. Uramuzi kadatera. Mwabikoze sari sangahe? Saa sita. Saa sita se wabona umuntu watenda saa sita. Ese umwana yavuka inda y'uyu nguyu wari uzi amasaha wayitereyeho. Mumvire mu rugo mw'abakobwa. Mutahe. Utera inda y'uyu nguyu wari uzi amasaha yagendeyeho. Ni iki? Nyina yaje atwite. Yaje atwite se urabizi? Ngo unabizi? Nimba yamarira mu rugo. Uraguma ahangaho. Injira mwana. Abagenzi mama yawe Ni iki uri kwifuza? Nashaka nyine uko abigenza, njye naje kumubwira ngo tubiganire. Nyine twumvikane. Reka nyine mureba arebe ukuntu yakwiyanga. Nawe ubwo ariko manzi nsome mugenzi wawe nimba nawe twakwiyera. Nawe si umutera inda. Umenye gutera abantu inda. Nani mutera. Mwese abakobwa turagira gute? Murifuza iki? Ngani karibu mu nzu. Niba muteye inda mufite kuguma aho ngaho. Winjira mu nzu. None se si ugushaka ko tubigenza se? Ko tubigenza se mwana ngo wagire uko ubigenza? Aha mu nzu yawe wantere. Ngani muhambare. Turabyaza. Tujyayo. Mumaze kumutera inda ngo nitugende, ibyo se ni ibiki? Tubavunaguza bibabi. Nose bigenze. Hasi uwo muryango ubundi umeze. Umwana na se mwese muri kimwe. Mbese kandi niko kwa basaza bavuga. Uragira ngo tugire uko tubigenza utangiye kuvuga ngo umuryango umeze ute? Njye naje mbona uri umuntu muzima, none ibaze ko wananyihakanye ngo ntabwo twaryamanye, ngo ntabwo ngutera inda saa sita, ubwo si byo ni ibiki uri kuvuga? Inda ndayemera sheri. Aka kanya se urayemeye? Inda ndayemera. Aka kanya urayemeye, ujya gukora iki? Ujya gukora iki? Ngiye n'ubusheri, sibyo? Ngaho komeza, ngaho bayi rero. Icyo afite ni ukuguma aha ngaha. None se hari ikibazo? Ari isi nkubone mu. Ni karibu sheri. Bwira sheri, sibyo se? Ese wirira gukumana. Ese uracyakora icyaha kwindira abanyinyana? Si cyo cyari kikuzanye? Nimara kugenda se mukamwiruka. Yes, ni Manudi wanyu cyangwa se Manudi show, ubwo ni kuri social media zose. Ni show pa kuri pa. Nana barapira man ariko ntabyo nkoze. So jya kuri YouTube rero wandikemo Manudi show, ujye ureba filime zanjye urebe banga zanjye zose mba nateguye. Ni Manudi Show cyangwa se unyite Mucoma bro.